Madamu, umva madamu, banza unyumve, banza wumve, ndahamagara inzego z'umutekano bagutware. Chéri, umuretse, chéri, umuretse, chéri, umuretse. Wanyumvise? Ubwo muhati nzica umuntu, nzica umuntu. Umva, murekera. Nzica umuntu. Umva, ndahamagara, reka mpamagare noneho, reka mpamagare. Hamagara we. Abapolisi baze babafashe noneho, nabwiye ko mwananiye. Uretse nze mpamagare abapolisi babaze. Umunyenga w'umugabo ntabwo ashana, nari narapfaniranye we data we. Ararererere, uzi yarimo akubita ko ntacyo we, nanjye ko mpita nshugura nawe ugafunga. Mpita nshugumira. Ayiwa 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 ayiwa, agaburira amajana byihorera maze nkumva ndimo ndahanura. Hari ubwo mvuga ngo ri ugahita ujya mu ndimi, nkahita njya mu bicu, nkajya mu ndimi ngo riza amene ngo ngera we. Nta kindi ndi kugusobanuza, nta n'ikintu nshaka kumva. Oya, ubwo muri murongorana mu biki? Wakwitonze. Urimo murongorana mu biki? Oya, nta kibazo ariko cyari kirimo. Ariko urabona, dore rero mureke yigendere. Bo reka mbereke ubundi ngewe ni hahandi nge ncukubiri n'imbwa z'insega, sibyo? Uri gushaka utwita imbwa? Reka mpamagare madamu ze. Aho twita imbwa, witonde kutwita imbwa ni wowe, witonde. Reka mpamagare madamu ze. Nakurikiyemo ingofero none ngo turi imbwa. Hasoni, uzi kuri kuvugana mudugudu. Uratsinze. Gukubita umuntu akanyara byihorere, ndaho bose uzi umuntu wamagara aduha amafaranga, nibyo bituma kinsuzugura. Allo chéri, nakoze ikosa ndasohoka baramfata, ka kagabo k'amajiko ngo kagakomisiyoneri ukomeje kudutuka. Akose bitebye kagushakira amafaranga abantu, kangushakira amafaranga. Yavuga byose urumva amafaranga, aduha amafaranga. Atinyutse kunkora mu bwanwa vurema. Mwihorere. Kanyicaje ahantu wenda kari kumwe na wa muyobozi mudugudu, ariko kanyifatiye ku gahanga ngo inzara irakishe ngo ibiki, mbese urakwinzarira kugatumaho karimo karanuka umwotsi w'inzara. Ubundi se abatindi ntibasa n'impu zawo, ngwino tukishyure birangira. Ariko duha amafaranga, mwihorere. Ibyo ashaka byose akwishyura. Ukuntu kari kureba karimo karerwa nk'impyisi iri gusekera ikinono cy'inka. Umva, rekeraho niba utarihohora gutuka. Mbanze ndi kuvugana n'umugore wanjye, ariko ku buryo se mumbuza no kuvugana n'umugore wanjye. Byakuntu time is money. Vuga ibyo uvuga, vumbura ibyo uvumvura, amafaranga niyo dushaka. Urumva? Jewe banguka. Umva mada, niba uza ngwino wishyure. Manuka hano ku kagari. Urabona ugeze ku kagari. Manuka hano ku kagari, urenge ya nzu ya mbere ukata iburyo, ukimanuka hepfo urahita umbona ambaye nk'imiterere nk'intuza. Kopi ya telefone byakunu. Banguka. Araje. Tuzajya mugira ngo kugira ngo wemere n'amagambo tubwiye, natanyishyura ngo yishyure Najibu nako ndahita mbatwara mwese. Uri kunyumva? Cyangwa umugore wanjye ntabwo mumuzi. Ni kajugujugu we, agenda n'imihoro ku mutwe. Agenda n'imihoro ku mutwe. Umva imihoro imwibaga kandi ikata. Kereka nko kujyana kwa Kabugo kamarayo nk'umwaka yindi kabanza. Ntiyaragukanze amabya sisa kanda kanda. Amahirwe wagize ntiyarayagukanze. Byari bigenze gute cyane? Reka za kande bwa kabiri nimutanyishyura. Ikipe kina nayo ngira ngo urayizi. Ikipe kina nayo ntuyizi. Muretse gato, sibyo? Ibi ngibi uri kunyisazaho ugira ngo uraza kubimwisazaho. Naje mwihorera. Ako naye muyobozi ukora amakosa. Ubundi ingofero na telefone ubundi wabimusubije gute? Yihora ariko ko kandi ibintu byanyu birimo tena. Ndimo uburenganzira bwo kumukuramo iyi shati n'ipantaro. Ako muyobo mu byukuri koko hari umugabo wo gutinyuka gukora undi mu bwanwa koko. Mwihorera. Arancika se. Sibyo? Uzi komite y'umutekano mfite muri uyu mudugudu. Sibyo? Urana ari buyirusha imbaraga nuriya ngirwa mugore. Ahubwo mugomba no kuzashyira mu nyangamugayo z'umudugudu. Umusaza w'icyubahiro, umusaza wiyubashye, wambara ingofero y'inka. Inkunda mugayo zo mu mudugudu rwose ngiye kukugira abambere mu nkunda mugayo. Undike jamais ntinyuka gusuzugurwa no mu nkunda mugayo nkigize uwa mbere. Sibyo. Ntugire ikibazo. Umuntu urya rimwe ku munsi ansuzugura. Naragutabaye wari upfuye amatama Ese ko yarahombanye ntagaza? nkorangira Cyangwa- umugore. Wese uri Yezu waje gupfira abantu. Ndabona atinze rero ngiye kugutwara. Sawa rero ngaho. Kwabaye ikize. Yewe ngaho genda genda genda. Sawa sawa. Yego sha ariko ejo uzaza kunsura mu kagoroba tuganire. Yego ye. Yaje yaje. Murayamba ijye mwigize. Uyu munsi Sheri wabibonye? Ariko se kongeye kasaze. Kandi ese ubundi karinda ka hari undi se uyu mudayimoni utugeze. Arinda gusarana wowe uko nagusize mu rugo wavuye mu nanjye kwa. Wavuye yute ko nanga kutumva kwawe. Nakubwiye kutazagira ahantu na hamwe ujya ntaguhaye uruhushya. Nigeze nkubwira ngo usohoke mu nzu. Vumvura se byo vumvura. Wenda nakakosa kare kabayeho. Niyo bakuniga ahubwo. Ngo ni biki wowe? 500 yanjye hano 10% numvikanye n'uyu mukaritasi nawe yamereza. Ese wowe uri umukuru wa ruje. Uranyita umukaritasi uri umukuru wa ruje. Nta nisoni. Ariko nshaka kukubaza. Na n'ubu uracyangendaho. Na n'ubu uracyangendaho ngo ukomeshe noneho. Ubu si iki cyatuma tunabyara kimwe. Ngewe ngo ukomeshe ngo wewe ni ngiye yanyu. Umva madame. Dafrosa. Nabihoreye uyu mugabo waduhama aguhamagaye avuga we reka gutukana. Avuze ko ugiye kwishyura. Uje kwishyura cyangwa ntabwo uje kwishyura? Nge nifatira icyemezo nka mudugudu. Nanzura urubanza rwa ruri hano. Mudugudu ntega amatwi. Arongera kuntuka. Turukubita hasi ashwanyuka. Nitaye kuri mudugudu arongera kuntuka. Turamukuramwe agatogo. Nitaye ku byanyu. Ukareba ko aricyo zutonya amafaranga. Mu karitasi. Shaka ayo mafaranga. Ariko wowe reka mvugane n'umuyobozi. Urimo kumva? Ariko mbanza gukome wa mukaritasi. Umva umva. Urabona ko uri kwambika umubyeyi ubusa. Banza ngukome. Uratunyambikira umugore ubusa. We madame. Ndavuze ngo hagarara. Ndavuze ngo umva madame. Madame. Umva. Uramone bitambaro ngo nuko hari mudugudu. Kunyambura. Wowe ntwongere kurwana. Uyu munsi nta mikino mfite. N'umusaza umuyobozi. Mureke. Uyu munsi nta mikino mfite ndabona amafaranga yanjye. Ntago rirarema. Mureke. Ahubwo ndica umuntu nawe. Mfite umutekano uhagije. Mureke. Umutekano. Cyose umutekano amafaranga ndimo ndayabona. Nababwiye ngo urugo rwanjye ni nk'ikigo cya gisirikare. Kubeshya beshya. Urugo rwanjye ni nk'ikigo cya gisirikare. Urugo rwanjye ni nk'ikigo cya gisirikare. Muze mumukomanda. Mwasuzugwe nge murambona. Uretse gato nushaka kuba wiruka. Nushaka kuba yabangira ingata. Sinongera kukubona Najib. Cyo gucanga we. Sibyo nta nisoni. Niyongereze. Madamu. Umva. Madamu banza unyumve. Banza wumve. Ndahamagara inzego z'umutekano bagutware. Sheri umuretse. Sheri muretse. Sheri muretse. Wanyumvise? Ubwo murati nzicumu. Umva murekera. Umva ndahamagara reka mpamagare noneho. Reka mpamagare. Mpamagara we. Abapolisi baze babafashe noneho. Nabwiye ko mwananiye. Uretse nze mpamagare abapolisi babatware sha. Kareba nk'intumwa. Najib, mabwire bigenera bakukwishyura. Ubwo wishyuye? Najib, nukava muri intambara ndakwemeza. Urashaka kunkubita? Ndakwemeza. Najib, urahombye ugiye guhomba none. Ubwo uri kwiyishyura. Telefone yanjye murayimena. Iyi telefone yavuye ku ni ahubwo ni ndayijya. Iyi telefone yavuye akarere. Ako buretse nkore kutubyanzura. Buretse. Muzi amafaranga yanjye. Sheri. Najib. Reka kubita mudugudu. Najib uri kumurasha. Buretse. Hamagara. Madame, wowe nshoboye noneho. Wowe nshoboye. Uje kurwana n'iyi mbwa y'umuhungu cyangwa uje kwishyura amafaranga yami? Kuki umwambuye? Umugabo waduhamagaye avuga ko ugiye kwishyura none uje kurwana hano. Ninjye urwanya se cyane mu karitasi. Rekera aho rero. Sawa rero. Ubuse nta ntaye mugere ku ntoryi. Nta ntaye mugere ku ntoryi. Ngayishyura. Ishyura amafaranga. Uranca wishyura ariko. Wishyura amafaranga. Amafaranga ntiyabona. Urapfa ariko ninabona amafaranga yanjye. Ntirirema. Urariko uraducitse. Shari nk'abantu. None se waragaye kuko ntago nagaye pe. Mudugu ntago nagaye, yandangiye umugabo rwose umva. Nta kintu mushinja, haba guhaha, haba umva nta kintu nshinja uriya mugabo. Ni ukuvuga ngo inshingano uzazikora neza. Neza, iyo nkubwiye ngo nta kintu mushinja, ubwo ntacyo mushinja nyine, habe guhaha, habe izindi gahunda zose umva. N'ibirarane nari mfite by'imyaka 6. Nari nzi ko azajya akuramo kimwe buri mwaka, reka byaviriyemo icyarimwe. Umunsi umwe. Yego ubu ndatuje ntacyo nishisha. Ariko rekana n'uriya mukarita. Mwishyura rero. N'uriya mukarita. Nta 500,000 namuha kwara kugira ngo ndebe ko yanyihera umugabo. Mbona aramuzanye. Imana ishimwe rero yaramuzanye nta kibazo kumunkura. Bariya bana be. Kumva nawe mva. Umva nawe ikintu ugiye kumfasha. Yego. Uriya mutipe nawe namwemera 500,000 koko. Yabimbwiye. Ariko ngiye kumukuzaho do. Kajya ahangaha ndamukuzaho ahubwo mumva ari kuntega amatwi mva mudogo. Reka mukuze 500,000 ni byinshi sibyo? Noneho wowe dore ikintu ugiye kumfasha. Aho kugira ngo mpombe uriya mugabo, ahubwo urabimfasha neza, umugabo wanjye ujye umubungabunga. Nta kibazo wenda ujye wishyura make makeya. Uriya mutipe muveho. Ahubwo reka ngukubite senkani birangire ugende umubunga. Uriya mutipe yanyemereye 100,000. Ese uramwishyura 500 ameme 100. Urampa nimero zawe ndagukubitiraho iyi senkani. Okay, noneho rero yakube kabiri. Mfatira igitano mbabarira. Hari n'izindi gahunda nzajya nkugezaho ariko yakube kabiri mpite mbipfundikira. Oya fatira igitano. Ntago ari ni ukuri mama mo yawe ufatira igitano uriya mutipe umukuzeho ntazongere no kudukandagirira mu rugo. Ntago nahemukira uriya mwana we birukanye, ntago nahemukira senkani. Ahubwo mpijana riciye mu mucyo cyangwa yakube kabiri. Oya ntayo muba kabiri nawe. Ese ko umva uwo mugabo yakunyuze ukabumva bi none se ubu nubwa naha biciriye nta zindi dero tuzajya dukina. Fatira igitano mbabarira kandi urabizi nakubashye rwose. Fatira igitano mbabarira. Daforo arangeraho banzo akira mama yanjye mbone message zana ariko ndaza nta nimero ndaza kuyesira telefone isi buriya ampamagaye nzaniruka nk'umusazi. Urayisi ngira akira kose mwuka byarwa kumenya nawe uringegera. Umva ku ifaranga nawe umva na message ntabwo komana nyagasani itonde. Kuri gushyiraho 100 shyiraho se indi zero, shyiraho indi zero yereka nyandikira. Ngaho shyiraho umubare w'ubanga. Shyiraho 150. Ntabwiraza witonze kugira ubwira nk'ubwintuzi. Amazina ninde? Amazina ninde? Naye yaje nayibonye nibyo. Umva rero. Umva amadogo nawe urakaza umutwe. Noneho ubu ngubu ntuyakubaye umuntu noneho. Rero nanjye ikintu ngiye kugusaba. Umva ikintu ngiye kugusaba. Umugabo wanjye akomye igiti agakomebuye. Umva nushaka umbwire njye mushyirireho abazajya bagucungira umutekano. Ushaka rwose pe. Umugabo wanjye namubonye mbabaye. Nabonye noneho igipangu urakigize nk'ibirayi. Yego ko mana yanjye nayo nahahindura. Nageze mu birahuri nkajya nireba gutya. Maze ukajya wivugishwa ngo ariko ngo uyu mugore ngo yabyubatse ndera. Uranyumvaga? Nakumva se ikibwa. Reka ngende kirangiye kukihinduka. Mpitemo ngiye guhita mubwira ko ngiye kumufungisha ubundi acuruza abantu. Uhita rwose umuhamagarira naribwe. Sheri wantabaye kuki intambara ya Ukraine n'Uburusiya. Niko naje ubundi se kare kose. Mpereza telefone yanjye. Banza mpereza telefone yanjye mpereza. Ndakurasa ndakura. Murekure. Koko mpereza yanjye dore iyi ni akika. Niko naje ni mwapfaga iki? Birakemutse. Niko ndagira ngo uyu munsi n'umugore wanjye ararya agafiriti n'akanyama. Niko. Ubundi harya ngo uri kumwishyuza iki? Nagize ngo amafaranga araguhaye. Nshaka kumenya mbwira. Ikibazo ni amafaranga se? We ndavuze ngo ceceka. Ese sinabikubwiye ikibazo sinakikubwiye ukuntu ikirego kimeze. Nyine ndashaka mwarandikiranye nshaka urupapuro mwandikiranyeho kugira ngo mbashe gukemura ikibazo neza. Ntabwo twandikiranye ariko abo nahuje ngaba barahari. Tutakuzi. None se naji banze nkubaze iki kintu. Menye neza amakuru yawe, maze kumenya imyitwarire yawe, ndakwibariza kandi usubiza. Ni gute usigaye ucuruza abantu muri iki gihugu? Mpira. Abantu bacuruje he? Hari umuntu nigeze ncuruza baramwica. Hari umuntu nigeze ntabwo wambwiye ko wagurishije uyu mugabo kuri uyu mugore. Ngiye wumva ndi umukomisiyoneri, nkuza abantu, nkagurisha amazu, ukagurisha n'abantu. Ntabwo ngiye ngurisha abantu, ndabahuza bakanyishyura. Ibyo ni ibintu bikorwa hose. Uhuze iki? Uhuze none mbanze nkubaze. Umuntu akujyamo 500,000 ntimunandikirane. 500 gute? Ahubwo ni 10. Reka aho twandikiranye. Mbanze nkubaze, nakubajije. Anyana y'imbwa. Ibyangombwa bikwemerera kugurisha abantu ari abagabo, ari abagore, ari abana, ari amazu. Ubu wabona amafaranga ungurisha. Ipatanti kwemerera kugurisha abantu 500, ngiye nkagurwa 500 mvugiramo. Ibaze ko ariko bite byawe umusirimu nkanjye ngo 500,000 jewe. Shiro wacecetse. Mudugu buno ndakuzi. Muretse mbaze nkubwire. Muretse nta ruswa nge simbya ruswa. Ntago twe bayobozi muri gihugu turya ruswa. Shaka ipatanti kwemerera kugurisha abantu niyo kugurisha amazu n'abantu, noneho warangiza ukagurisha abagabo ku bagore. Nese no Chip Limited Company ntabwo izi ikora ibintu by'ubukomisiyoneri. Ibyo byangombwa bya navuze. Reka mbanze mpamagare, ndumva utari gushaka kumbwira, reka mpamagare. Na wowe wabanje ukigurisha se ariyo iza kuyimfasha gukemura iki kibazo. Umugore se wowe se uramugira. Aba bantu wagurishije ahubwo umaze kugurisha abantu bangahe? Nshaka kumenya ni bangahe batakwishyuye umaze kugurisha. Nshaka kumenya umubare w'abantu bamaze kugurisha. Ambwira ndagira nkwishyuriza n'ahandi. Ndagira ngo nkwishyuriza n'ahandi abantu bangahe umaze kugurisha n'abandi bakwambuye. Ndashaka kumenya umbwira abo bantu bakwambuye umaze kugurisha. Suriye ruswa y'izingegera reka nkubwire. Ni bangahe? Ntabwo ndiye ruswa. Nubwo ndahembwa nkorera igihugu kumva kubwitange. Ubuyobozi bw'umudugudu si rwo rwego rwa nyuma rw'ubuyobozi. No kuri parike z'inyegera tuzagera nayo. Tuzagera amafaranga kandi n'ibi ntabwo ninabateza inkuba mwagekeramo. Ninabateza inkuba muzanga. N'uyu muyaga. Ucitse mudugudu. Ariko se wa bashaka kugenda. Nagende gutya. Muhereza genda gutya. Nagende. Arancika ariko ngewe mfite. Oya genda. Umuhe arancika uyu mudugudu araba wugose. Mureka gitware, wamubonye ko ari umusazi. Mureka agende. Nagende. Mureka agende. Sinari nabikubwiye ariko ubundi wowe. Umva mbanze nkubwire. Urampaye yanjye. Mudugu kamubwire. Nubwo njyaniye igitambaro ariko ntacyo. Nzajya nicira irondo neza. Ariko ngiye buramutumye ntwarira igitambaro. Akira nimero yanjye. Shyiraho mbanze mbone message hano. Nze ngenge kumukurikiramo igitambaro cyawe. Oya banza nkandira akanyenyeri. Oya ahubwo se garuka garuka batakwica.